bwana sengi yumva mu magambo ye ati <gibansi> uti gusaba ari nk'abavandimwe ba habyarimana ntibyabagaho kwaza gusura inyubako yo kuri kuri bapadiri kuko bivuga ko padiri mukuru kageyo we wagiraga imfunguzo z'inzu ya perezida habyariana habyarimana yarabizeraga bikomeye kuko niitegeka niwe wagize uruhare mu kubaka urugo rwa habyarimana ruri kugasiza naho kageye akaba we wari ushinzwe ibyo bikorwa byo kubaka iyi nyubako ya nyubakoya uyu muturage yumuuae sgvayaugaga ko yubatswe bapadiri nubiracyashinze hafi aho ya kiliziya nubu bigaragarira buri wese ko yari ikomeye kandi yari yariy'agatangaza kandi nziza mu bihe byayo n'ubwo ubu yangiritse kubera ko nta ntabayituyemo ariko nububona ko yari ikomeye rwose iyi nzu yubatswe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na kabiri mu gihe hubakwaga amashuri y'icyitegererezo ya ramburagariso iyi nyubako habyarimana yashyizeho umugasiza muri ibyo bihe yari igitangaza n'akataraboneka mu rwanda rw'imyaka y'igihumbi mirongo cyenda mirongo inani uretse mu mujyi wa kigali wenda niho wari gupfa kuyibona kuko nubu yibona ni etaje igerekeranya inshuro eshatu aha muri iyi nyubako habyarimana niho yakiriye benshi ku buryo ari naho yakiriye jacques Bubu mu birori bya Pasika byo mu mwaka w'igihumbi kimwe na kane ndetse ngo kuri iyi nyubako niho bwanezefunzirorera yamubwiye ko rwose batazamwemerera gushyira amasezerano y'amahoro yarusha mu bikorwa nk'uko bitangwamo ubuhamya n'abamucungiraga umutekano aha mu nzu mu gasiza habera inama zitandukanye izaba iz'akazi ndetse n'izindi zitandukanye iyo perezida habyarimana yabaga ashaka kuganira n'umuntu biherereye bikinze stress ya kigali ni ho yamujyanaga cyangwa se we na gata kanzu 'umugore we mu kiruko cyawukende ngo bafataga kajugujugikabagurukan ikabajyana mu gasiza mu gice bari bazi neza kuko bari baragikuriyemo iminsi mikuru n'ibirori mu muryango wa wahabyarimana akenshi byaberaga mu gasiza ku buryo n'umutwe w'interahamwe maze gushingwa mu rwego rwo kugaragaza interahamwe zifite umwanya uhambaye mu butegetsi bwa bwahabyarimana bazizanaga hano mu gasiza mu birori bitandukanye nk'uko byatanzwemo ubuhamya nuwo umuyobozi w'intera witwa seti joseph wigeze kuhatumirwa uyu seti bafite amaraso y'abatutsi benshi ku biganza bye iyi nyubako habyarimana n'umuryango we bazagamo kenshi hanakorerwaga inama nyinshi zarimo n'izacu umugambi wa jenoside niyo baba badiri basaga n'abagenzi kandi perezida habyarimana akabyemera atyo abaturanyi b'umuryango habyarimana bavuga ko abo bari kuri paruwasi rambura kubera icyizere yabagiriraga badiri kagiyeyo niwe wamuhanga isakaramu ntoryo kwicuza ibyaha penitensiya kicyari ikintu gikomeye cyane kukouba padiri kagiye yariwe wamuhaga ka penitensiya kuko yamubwiraga byose nk'uko bisanzwe bigendekira abakristo bose bagiye muri iki gikorwa imwe mu nkuru zikomeye zitagarutsweho na benshi cyane kubera ko na none zitamenywe na benshi cyane n'urupfu rw'ababara aba wa padiri bakomeye bari nshuti zikomeye za perezida habyaraimana babaga muri paruwasi yaramburiwewabowa perezida habyarimana n'ubundi aba ba padiri bahaga perezida habyariimana i sakaramento ryo kwicuza ibyaha kuko buri gihe yashakaga kwicuza ibyaha yazaga ha iwabo kandi kwicuza ibyaha kwa perezida yababwiraga amabanga menshi cyane ibyo yabaga yakoze we yabaga atekereza ko ari ibyaha kuko yabaga yizera ko ari bubabarirwe nk'uko biri mu myizere ridini gatulika uretse uwo murimo wera wo kwigisha inkuru nziza ya yezo no gutanga isakame yo kubabarirwa no kwicuza ibyaha kuri perezida abapadiri bari bamaze igihe kirekire irambura bari inshuti z'igihe kirekire za perezida habyarimana ku buryo basaga n'aho aribo bashinzwe ibintu bye nk'imitungo ye irambura ndetse abapadiri bari n'inshuti z'umuryango wa gatakanziga habyarimana ariko nubwo bani inshuti y'imiryango ibiri yari ikomeye mu rwanda Aba bapadiri batatu ntabwo bigeze barwanaho ngo nibura wakoke mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mukubagezaho iki kiganiro ndifashishe inkuru y'ikinyamakuru cya kigali todayi ni inkuru yo ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani ikaba inkuru ivuga ku rupfu rwaba bapadiri aho umunyamakuru kinyamakuru bikozeho ubucukumbuzi bwimbitse kandi nanone ndifashishe inyandiko y'icyahoze ari komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside yo na cumi na gatandatu yigerutse kuri aba bapadiri ndetse kandi ndanifashishe amakuru n'avanya mu gitabo sitepu dini burari ni igitabo cyanditswe n'umwanditsi akaba n’umushakashatsi uhambaye ku mateka y'akarere k'ibiyaga bigari ni endi ruwerizi iyi ni insinzi tivi uba wategura iki kiganiro n'ibizima kirisitiya noneho ngewe gitunganyije ngo abanjye no kukibagezaho nitwike safari mbahaye ikaze ariko shahara uzahore uvumva ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite yawe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi mudakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuhwa yari womuntu ukomeye kiliziya ku buryo amakuru avuga ko ntibazirikana n'ubundi yabaye umukozi w'abapadiri b'abazungu babaga irambura akaba yarabakoreye igihe kirekire ngo akaba kandi ari yo mpamvu banamwubake bakamuhahatura mu isambu ya kiliziya irambura ndetse ngo nyuma baje no kumuye inshingano nyinshi yakoraga mu mukiliziya nkukoba umukatejiste n'ibindi bitandukanye rero yavukiyemo usa naho wari wubakiwe na kiriza gatolika watumye ibijyanye n'iyobokamana bimukurikirana ubuzima bwe bwose kuko nkubwo heze mu mashuri y'abapadiri nko mu iseminari ndetse n'amaze kuba umusirikare na perezida go ajya gusenga buri cyumweru kuri n'ibindi sntmichel n'indi iandukanye ruhande yari anafite ashiki be babiri sere ariboseregoderiva na ibyo byose mirongo sezumaka na kane yari akibikora ariko rero nubwo kenshi bimureba mu buryo bwo gusenga no kuba umukristo abikoreraga ikigai ngo ariko mu buryo bwihari hari ikintu hatakoreraga i kigali ahubwo buri gihe cyamusabaga gusubira iwabo irambura aho yari afite abapadiri yizeraga kurusha abandi icyo kwarugusa bisakara mento isa n'irikomeye ari ryo kwicuza ibyaha ngo inshuro nyinshi perezida habyarimana abikoreraga iwabo kuri paruwasi yarambura ahari abapadiri batatu bari bahamaze igihe kirekire abo bapadiri basa n'aho aribo barabizeregwa bakomeye habyarimana yashoboraga gusangiza ibyo yabaga yakoze byose we yabaga atekereza nk'ibyaha kuko bimvaga atabisangiza buri wese Awa padri uko ari batatu harimo padiri mukuru sipiridiyo kageyo wari umaze imyaka 2 muri iyo paruwasi Mariza wa marizkari niyitegeka wari imyaka 16 na itai habiyambere wari uhamaze imyaka 4 iyi paruwasi yari herereye ahitwa mu gasiza ni mu karere ka nyabihu muri iyi paruwasi padiri bahamaze igihe kinini ndetse bahakora byinshi aho bakoze byinshi ndetse baritangiye paruwasi bayiteza imbere bubaka amashuri harimo rambura Fiye na rambura agariso amavuriro n'ibindi bitandukanye aha rero mu gasiza ya karago hari hubatse iyi paruwasi ni agace kazwi cyane mu rwanda kubera ko iyo yari inkomoko ya perezida juvenali habyarimana ku musozi wa nama niho yakuriye nyuma y'uko umubyeyi we jean batiste ntibazirikana hatujwe n'abapadiri ahagana mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na cumi na gatatu kuko yabakoreraga urugo rwe rwari ruherereye munsi y'agasozi ka nama ku ruhande ruteyeho umurima w'icyayi uri ku nkengero z'umugezi wagiciye aho niho ntibazirikane yatujwe n'abapadiri kugira ngo abone uko abakorera neza igiti cy'inganzamarumbo kimaze imyaka myinshi nicyo cyakira uhagendereye kikaba ari nacyo cyerekana aho itongo rye riherereye iryo tongo riri mu butaka bw'abapadiri abapadiri batuye rambura baganira n'umunyamakuru wa kigali todayi hari mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani bavuze ko icyangombwa cy'ubutaka bafite cyangwa se titire de propriyete kigaragaza ko ubutaka bwabo bugerwa n'utugeze tuzengurutse imisozi umwe muri bo yaragize ati byansaba kureba ikarita y'ubutaka bwacu niba ubutaka bwo kwa habyarimana barabukwemo cyangwa bukiri mu butaka bwacu icyo tuzi ni uko batujwe n'abapadiri undi mupadiri wakoreraga irambura nawe yavuze ko kiliziya itanze ubutaka bwo gukorerwamo igikorwa ubutaka buguma ari ubwa kiliziya ati ubusanzwe iyo dutanze ubutaka bwo gukorerwamo ibikorwa ubutaka buguma ari ubwacu sinzi niba kwa habyarimana hari ibyangombwa bindi bafite ibijyanye n'umubano wa Kiliziya Gatolika kane ntibazirikane jean batiste ndetse n'umuhungu we perezida Juvenal habyarimana byarimo amabanga menshi ku buryo kuyamenya bitapfa korohera buri wese ngo reka abapadiri batatu b'abatutsi bari kuri Paruwasi wasi yarambura ngo bari bazi menshi cyane ngo ndetse mu rupfu rwabo bayajyanye yose kuko nk'ubwo abapadiri nibo bari baragize uruhare mu kubakira no kubakisha inyubako y’agatangaza ya perezida habyarimana yari yubatse aho avuka jean piyeri nsengeri yumva umuturage wakuruye kandi n'uwe akaba atuye mu gasiza aganira na Kigali k yavuze ko perezida habyarimana yizeraga cyane abapadiri bwanasenge yumva mu magambo yati suhu ushuti gusa bari nk'abavandimwe ba habyarimana ntibyabagaho ko aza gusura inyubako atabanje kuri aba bapadiri kuko bivugwa ko padiri mukuru kageyo ari we wagiraga imfunguzo z'inzu ya perezida habyarimana habyarimana yarabizeraga bikomeye kuko n’itegeka niwe wagize uruhare mu kubaka urwo rwa habyarimana ruri kugasiza naho kagiye akaba ari wari ushinzwe ibyo bikorwa byo kubaka iyi nyubako ya perezida habyarimana uyu umuturage nsenge yumva avugaga ko yubatswe n'abo bapadiri nubiracyashinze hafi aho ya kiliziya nubu bigaragarira buri wese ko yari ikomeye kandi yari agatangaza kandi nziza mu bihe byayo nubwo ubu yangiritse kubera ko nta ntabayituyemo ariko nububona ko yari ikomeye rwose iyi nzu yubatswe mu mwaka w'igihumbi maganacyenda mirongo inani na kabiri mu gihe hubakwaga amashuri y'icyitegererezo ya ramburagariso iyi nyubako habyarimana yashyizeho waba umugasiza muri ibyo bihe yari igitangaza n'akataraboneka mu rwanda rw'imyaka y'igihumbi mirongo cyenda mirongo inani uretse mu mujyi wa kigali wenda niho wari gupfa kuyibona kuko n'ubu uyibona ni etaje igerekeranye inshuro eshatu aha muri iyi nyubako habyarimana niho yakiriye benshi ku buryo ari naho yakiriye jacques roger bubu mu birori bya Pasika byo mu mwaka w'igihumbi mirongo icyenda mirongo icyenda na kane ndetse ngo kuri iyi nyubako niho bwanezefunzirorera yamubwiye ko rwose batazamwemerera gushyira amasezerano y'amahoro bikorwa nk'uko bitangwamo buhamya n'abamucungiraga umutekano aha mu nzu yo mu gasiza inama zitandukanye zabo iz'akazu ndetse n'izindi zitandukanye ngo iyo perezida habyarimana yabaga ashaka kuganira n'umuntu biherereye bikinze stress ya kigali ni ho yamujyanaga cyangwa se we na gata kanzu g'umugore we mu cya cyawikende ngo bafataga ka kajugujugkabagurukani kabajyana mu gasiza mu gice bari bazi neza kuko bari baragikuriyemo iminsi mikuru n'ibirori mu muryango wa habyarimana akenshi byaberaga ahamu gasiza ku buryo n'umutwe w'interahamwe umaze gushingwa mu rwego rwo kugaragaza interahamwe zifite umwanya uhambaye mu butegetsi bwa habyarimana bazizanaga hano mu gasiza mu birori bitandukanye nk'uko byatanzwemo uhamye n'uwari umuyobozi w'interahamwe witwa seti ba joseph wigeze kuhatumirwa uyu seti bafite amaraso y'abatutsi benshi ku biganza bye iyi nyubako habyarimana n'umuryango we bazagamo kenshi hanakorerwaga inama nyinshi zarimo n'izacuyemo umugambi wa jenoside niyo bapadiri basaga n'abagenziro kandi perezida habyarimana akabyemera atyo abaturanyi b'umuryango habyarimana bavuga ko abapadiri bari kuri paruwasi rambura kubera icyizere yabagiriraga padiri kagiyo ni we wa wamuhaga isakaraminto ryo wa kwicuza ibyaha penitensiya iki cyari kintu gikomeye cyane kuba padiri kagiyoariwe wamuhaga ka penitensiya kuko yamubwiraga byose nk'uko bisanzwe bigendekera abakristo bose bagiye muri iki gikorwa ibi byatumaga kagiye bumwe mu bantu bahambaye bari baza amabanga menshi kandi y'ukuri kuzuye atarimo gito cy'ibyakorwaga na perezida habyarimana n'ibyegera bye mu migambi yabo karaha ubutaka yo gutsemba abatutsi kuko nyirubwite ubwite ni wabimwibwiriraga ibiratanyira bari hafi wari umuturanyi wa hafi wa habyarimana akaba amuzi kuva kera mu magambo yaganira n'ikinyamakuru kigali today yagaragaje ko urukundo imana yakundaga abobapadiri rw' rw'abaturage na bo babakundaga kuko bari abantu beza kandi bafasha abaturage ati nta muturage wavuga nabo ipadiri kageyo na bagenzi be kuko bari abantu beza bafashe abaturage twari twarumvise ko perezida aaana yari yarasabye ko batimurwa kuri paruwasi kuba rero perezida habyarimana yararasabye ko aba bapadiri batimurwa kandi akaba yari perezida ubwo byari nk'itegeko kuri kurikiriza yagenzuraga ku rwego rwo hejuru ngo rero icyo cyifuzo cy'uko padiri Kagiyo na bagenzi be baguma muri paruwasi wasi yarambura niyo yatumye kagiyeyo yarahamaze imyaka makumyabiri abandi babiri bahamaze imyaka cumi n'itandatu na cumi n'ine nk'uko nabibabwiye urukundo padiri kagiyeyo na bagenzi be bakundwaga n'abaturage bo mu gasiza kandi aba bapadiri bakaba bari abatutsi ni igihe hamwe amateka yasigaranye ko ibyashinjwa abatutsi mu gihe bicwaga ko ari abantu babi ndetse n'abanzi b'igihugu byari ibinyoma kuko ngo abaturage bo mu abazi imbere cyane mu bari baregishijwe byinshi ku bubi bw'abatutsi yewe bakaba bari batuye mu gace kabarizwagamo benshi mu bari mu butegetsi bwa habyarimana ndetse na habyarimana ubwo wari warafatanyije nabo bavukaga mu gace kamwe bagashinga politiki ziheza no kwanga abatutsi kugeza ateguye jenoside yabamaze ngo rero abaturage bari baregishijwe urwanga rukomeye ku batutsi ariko kugeza ubwo bakaba bari bagikunda padri kagiona bagenzi be ku rwego babikoragaho ngo ni igihamya cy'uko abanyarwanda baryanishijwe n'abategetsi babo ngo kani urkundba baturage bakundaga abapadiri ni ikimenyetso gikomeye cy'uburyo abajenosideri bategetse rwanda barusenye bakarugeza muri jenoside yakoewe batutsi baruhemukiye bitavugwa bitauwa aik kuri benshi bikabiyobera rikomeye ku ko batumv uko ubwo washinze mdr n'imirongo yayo na politiki yashinze u rwanda muri jenoside yakoee ao batutsi ukuntu yaba yari afite abapadiri yizera kandi b'abatutsi rwose bibitangaza benshi ndetse n'uburyo bamuhaga isakarameintu ryo kwicuza ibyaha na byo bitangaza benshi ngo kuba mu bantu bari baza amabanga ya perezida kuri icyo kigero bari abatutsi ndetse kuri benshi biniibigaragaza ko abatutsi bari abizerwa bakomeye bitandukanye na politiki zigishijwe igihe kirekire ko ari abantu babi batagira umuco kandi si perezida habyarimana wbasangagaho ngaho kuko n'abandi banyapolitiki ndetse n'abasirikare bakuru mu butegetsi bwe nabo bazi bazibabo bacaga kuba padrikagio na bagenzi be cyangwa se bakaza kuhasengera no kuhumviramisa igihe babaga baje iwabo ariko rero kuri aba bapadiri kukumenyena niba umukuru w'igihugu kandi bakunzwe n'abaturage ntacyo byabamara igihe intera zari zitangiye gutsemba abatutsi muri jenoside yabakorewe mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo icyenda na kane hari tariki ya karindwi mata mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na kane mu gitondo bwe y'urupfu rw'umukuru w'igihugu perezida habyarimana juvenal yamenyekanaga henshi mu gihugu bari batarasobanukirwa ibyabaye kuko radiyo yatangiye kubitangaza saa kumi n'imwe za mu gitondo ifunguye ariko muri aka gace ka gasiza mu isantere ku birometero ijana na mirongo itatu uvuye mu mujyi wa kigali ntabwo kuri habyarimana byari kuba ari ibisanzwe nk'ahandi rero nk'ahantu yavukaga kandi akaba yarirubatse akazu n'ubundi ahereye kuba bakomokaga hamwe byarangiye amakuru ahise amenyekana kubera benshi bahakomokaga kandi na perezida habyarimana havuka mu rukerarera mu gasizi nk'uruhu isi imenyekana hose maze intera hamwe zitazitangira gusaba abantu ko nta n'umwe ugomba kuva mu rugo icyo gihe nyirabari hafi rebera hato hari utuye mu gasiza ku muhanda hafi y'urugo rwa Habyarimana nibwo yumvise intera ziyobowe na siye batashya bernard wari wungirije burugumesitiri hamwe n'abo bari bari kumwe bahamagara ngo bajye gutema ibihuru ubwo barimo bashaka kuvuga kujya kwica abatutsi bamwe muri abo muri izo ntera bari n'insoresore za emele nide zo mu ishyaka ryari ryarashinzwe ndetse rinayoborwa imyaka myinshi na perezida habyarimana izi ntera zatangiye kwikusanya ngo zitsemba abatutsi mu ntera zikusanyije muri icyo gitondo harimo na Emmanuel twagira umukiza wari umuvandimwe waatakanzighayarimamugowaperezida aarima jvnar umubyeyi nyirabari hafi aganira na kigali tudeyi yavuze ko baciye ku rwe sambiri z'igitondo mu muhanda wa kaburimbo uva agasize ugana kuri paruwasi yarambura bagenda baririmba ngo ntaukandabuende nyirabari hafi avuga ko abaturage bari bafite ubwoba bavuyemo ngo zabo kureba izo nterahamwe zigenda zivuga ko zigiye gutema ibihuru nyamara uko bagendaga bahamagarana urugendo barusoroje kuri paruwasi ahari hatuye padirika na bagenzi be muri icyo gitondo aba padiri bo bari mu cyumba cy'amasengesho jean batiste habyarimana wari umuzamu w'ijoro ku iposita ikorera kuri paruwasi yarambura nawe uganira n'ikinyamakuru cya kigali todayi yavuze ko nta masengesho yari yabaye bitewe n'uko interahamwe zari zavuze ko nta muntu ugomba kuva mu rugo avuga ko yari amasaha ye yo gutaha ariko kubera urusaku rw'intera ngo jean batiste habyarimana yabanje kureba ikigiye kuba ati bageze kuri paruwasi ari benshi bafite imbunda imipanga n'amahiri bazenguruka urugo abapadiri barimo imbwa zirimo zimuka cyane padiri n’itegeka itegeko ko zagira uwo zirya asohoka kuzikingirana gusa hisi ahura n'intera hamwe zinjiye mu gipangu zihita zimwica mu butumwa bwe Jean batiste habyarimana avuga ko igihe iri iki intera mwe cyose kinjira kwica abandi bapadiri bari basigaye mu cyumba cy'amasengesho babatera greenide ubuzima bw'inshuti za perezida habyarimana n'abatuye rambura burangiriraho intera hamwe zari zisanzwe zibyinira habyarimana nk'abarwanyi be ntizubashye inshuti ze yubahaga ndetse yakundaga ahubwo zahise zikurikizaho ibikorwa byo gusahura ibyo bari batunze birimo imodoka amapikipiki n'ibindi bikoresho byo mu nzu jean batiste habyarimana nk'uwitegereje uko byagenze byose abigaruka yagaragaje ko intera zimaze kwica abapadiri zagiye no kwica abakobwa batatu bari bishywe abapadiri kagiye bari bahacumbitse nta na kimwe zifuzaga gusiga kuko padiri kagiye wari wambaye isaha nziza ku kuboko kuyikuramo byabananiye bahitamo kumuca akaboko bakayitwara ibikorwa byo gusahura birangiye abapadiri bari bakunzwe muri rambura imirambo imiramboyabasigaye aho ngaho baryamye amakanzu yabo y'umweru baryamye aho bari biciwe kamari wari konseli niba waje gukusanya abaturage bashaka uburyo bashyingura abapadiri ntibakomeze kwandagara ndetse ngo babe baribwa n'imbwa ibyo nabyo Bwana jean batiste habyarimana yabigarutseho ati konseli kamari yagiye kuzana imodoka ya dayihatsu kuri komini dushyiramo imirambo tuyijyana ku kabaya barayishyingura naho babakobwa bari bishywe abapadiri kageyo biciwe munsi y'ibitanda bihisha twagarutse kubareba dusanga batanyagujwe n'imbwa naho undi umwe twamubonye bitinze abaturage batuye mu gaseza bavuga ko Padiri agiyo na bagenzi be aribo batangiriweho kwicwa n'intera hamwe bakavuga ko gufa kwabo habaye akagambane n'ubu badashobora gusobanukirwa bamwe mu bapadiri batuye irambura avugana na kigali todayi gerageza ati iki nka Kiliziya ni uburyo padirika agiyo na bagenzi be bishwe kandi bari abantu bakunzwe ndetse n'umukuru w'igihugu yari ubundi umusazi wa nama wubatsweho paruwasi yarambura wubatseho amashuri yisumbuye y'abakobwa munsi yayo hari ishyamba ryari rituwemo n'abasirikare babarirwaga mu ijana barindaga urugo rwa perezida habyarimana ngo ari de perezidansiyere ubwo nabo bitaga ba abajepe urwo rwe rukaba rwari kuri metero nk'iyo uvuye kuri paruwasi kuko byari bituranye ariko mu gihe intera z'arimo zica abo bapadiri mu rusaku rwinshi ndetse n'ububari ukomeye kuri aba bapadiri barimo bicwa bazizwa gusa uko bavutse ngo aba basirikari ntacyo bakoze mu gukiza inshuti za a wabo nanone Bwana jean batiste habyarimana wakurikiranye ibyo byose uko byagenze Yakomeje agira ati abajepe bumvise amasaso baza kureba ikibaye ariko ntacyo babikozeho nyamara uriya musozi waba urenzwe bikomeye uriho n'ibifaru nta muntu wari wemerewe kuhanyura kuko wari wariswe rya bega mu rugo rw'abapadiri hari hamaze iminsi haje umuzungu w'umufaransa abo bw'abapadiri bari mu cyumba cy'amasengesho baterwaga girinade we yari yitaruye cya yakomerekejwe n'ibimene bya girinade nyirabari hafi wabonye intera hamwe zivuye gusahura kwa padiri avuga ko yabonye witwa migera atwaye uwo muzungu kuri moto bamujyanye ku ivuriro rya kabaya bavuga ko bamukomerekeje batabishaka jean batiste habyarimana usanzwe umenyereye ibibera kuri paruwasi kubera igihe kinini yabaga ahari avuga ko kwa padiri harimaneke witwa alubert warumazeminsi harara akaba yarahavuye aba papa bamaze kwicwa abigarukaho aho yaragize ati alubert yari nari unari akiga muri rambura ramburagariso arangije kwiga niba akoraga umumaneko muri karago ubwo interahamwe zari zimaze kwica abapadiri niyo watubwiye ko babarangije afata mutarigendera nyuma y'urufu rwabo abapadiri bishwe gutyo hakomeje kwibazwa byinshi ku rupfu rwabo n'uburyo urupfu rwabo rwihutishijwe nyamara mu gihe kigerageza rya jenoside mu mwaka w'igihumbi kimwe na kenda mirongo icyenda na kabiri interahamwe zari zaragerageje gutera Padiri Kagiyo na bagenzi be ngo ariko ku mabwiriza n'amategeko bya perezida habyarimana zikabuzwa kujyayo mu buhamya bw'uwitwa uzamukunda esperance umwe mu baturage batuye irambura wacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi aganira n'umunyamakuru wa kigali todaye yaramubwiye ati mu gihe cyo kwica abatutsi nabwo interahamwe ziyobowe na se batashya zari zashatse kujya kwica padeleka giheyo nabo bari bari kumwe perezida habyarimana arabahagarika aha rero benshi bibaza bati ko kino naho mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane intera zashoboye kujya kubica kandi abarinda perezida ubwo barabaje pe ntibagire icyo bakora kuri iyi ngingo benshi mu baturage bavuga ko bishwe kubera ko wabavuganiraga ari yapfuye abandi bakavuga ko bishwe kuko bari bazi byinshi ku butegetsi bwa perezida habyarimana wabicuzagaho ibyaha izi mpamvu zose wazumva rwose kandi kuko zishobora kuba zifite ishingiro bashingira ku buryo kwicwa ko padiri byihutishijwe mu masaha make cyane ya nyuma y'urupfu rwa perezida aba ababapadiri bari inshuti za perezida habyarimana ku buryo mu buhamya bwatanzwe na umuvandimwe wa perezida habyarimana wari umwarimu muri y'u rwanda avuga ko umuvandimwe yari inshuti ikomeye ya padiri kageyo ngo kenshi iyo yazaga irambura yagombaga guca kuri paruwasi gusuhuza padiri bararenga na umwe mu bazi neza umubano w'umuryango wa perezida habyarimana na padiri kageyo kuko yari yarashatse muri umunara wa gatakanziga byiyongereyeho kandi ko igihe padiri kageyo na n'itegeko abubakira Habyarimana inzu mu gasiza nawe baramwubakiye kandi so gusa kuko na padiri kageyo yaranaziranye na se wa gatakanziga habyarimana ndetse nazigiranye irazo ari we muzehe magera jereve mu buhamya bwatanzwe na anyesi kampundu umuvandimwe wa Kanziga. ubwo yari mu rukiko mpana rwashyiriho u rwanda icitr rwakorera giyarusha muri tanzania yavuze ko padiri kagiye yari inshuti y’amagera wa Kanziga mu buryo bukomeye yaragize ati kagiye yari inshuti ya data kuko iyo yazaga mu budage yaradusuraga ibi yabivugiye mu buhamya yatangaga mu rubanza rwazigira nyirazo porote rwaberaguiyarusha ubwo buhamya bugaragaza ko padiri kagiye yari inshuti y'umuryango habyarimana n'umugore we ndetse padri kageye ubwe yaraziranye aziranye na gata kanziga na zigiranyirazo bikomotse ku bushuti yari afitanye na s rero icyo kuvuga ko padri bishwe kuko ntawo kubavugira cyo gisa n'ikitakwemerwa kuko nubwo habyara imana yari yamaze gupfa muri umuna we bararengana selafi ari kubavugira cyangwa se agata cyangwa namusaza wo zigiranyirazo proto akabavugira bakabareka kuko bariabatutse ariko baziranye n'umuryango wa perezida n'uwe yashatsemo nk'uko n'ubundi bari bararokotse ubwicanyi bwo mu mwaka w'igihumbi kimwe na kabiri mu gihe cy'igerageza rya jenoside nanone niba bari baziranye n’abo bantu bose ninde watanze amabwiriza yo kwica padeleka agiyo na bagenzi be ko bigaragara ko bari baziranye n'ibikomerezwa by'abategeko agubaho ndetse n'uwicwa kuko uko bigaragara uwatanze itegeko ryo kwica aba padele ntiyari yoroshye kuko nabo ntibari boroshye nubwo bari abatutsi ibyo nabyo ariko amateka asa n'abifitiye igisubizo reka dusubire mu byumba by'urukiko rwarusha muri uru rukiko mpana byaha mpuzamahanga rwashyiriweho u rwanda bwana misheli bagaragaza wari umuyobozi mukuru w'inganda z'icyayi osirite uvuka irambura wanaburaniye arusha mu buhamya bwe mu rubanza rwa poroteza igira nyirazo bakundaga kwita minsiyezeri uyu misheli bagaragaza yavuze ukundi kuri kutigeze kuvugwaho na rimwe ku rupfu rwabo bapadiri aho yagize ati perezida w'intera warambura ku munsi bicaga padiri kageyo yanyibwiye ko mbere yo kujya kwica abapadiri babanje guhura n'abajepe bari abarinzi bahabyarimana bahabwa itegeko ryo kubica kandi ngo itegeko ryavuye i kigali bagaragaza kandi yavuze ko ubwo indege habyarimana ari maze guhanurwa zigira nyirazo ategetse intera amwe kwicara apadirika agiyo na bagenzi be akoresheje radiyo ya gisirikare ya majori porotempirane yabayoboraga umutwe w'abasirikare barindaga perezida habyarimana arangije avugana n'abaje bari barinze urugo rwa habyarimana bagaragaza yakomeje agira ati ngo uko amabwiriza yatanzwe kugira irambura nuko byagenze kuva ku muyobozi kugera kuwundi kugeza irambura abajepe bategeka interahamwe kujya kwica ku gisenyi niko byari bimeze kandi n'i kigali bya uko ubuhamya bwa misheri bagaragaza nabwo bwazanye ukundi kuri kwihariye ukwako none zigera nyirazo yaba yarahoraga icyo ababa padiri iya mbere kuba bari abatutsi yari impamvu yo kubica ibyo bisa n'aho byakumvikana kuri buri wese iya kabiri nuko ababa padiri kubera guha perezida habyarimana isakaramintu ryo kwicuza ibyaha ngo bari bazi byinshi bari bafite amabanga menshi ibyo rero byo kuba bari bazi ibyo na yo yari impamvu yo kubicisha impamvu ya gatatu yagarutsweho n'abashakashatsi batandukanye niyagaragaje ko ubwo zigira nyirazo ataragifitanya umubano mwiza na pade kageyo umwanditsi umushakashatsi umunyamateka akaba impuguke n'umwarimu ku mateka y'ibiyaga bigari muri kaminuza ya camburige nibwana endi rwerizi yiyandika kuri iyi ngingo mu gitabo cya sitepudi ini blad yigaragaje ko zigira nyirazo yari afitanye ibibazo na pade iri kageyo ngo kubikure pade iri sipiri kageyo yari yaranze kubatiza abana ba nyirazo yari yarabyaye ku bagore bane batandukanye ndetse ngo n'igihe magera jere vise wa gatakanziga ndetse na zigira nyirazo poroto ya ngo nanone padere kagiye uyanze kuyobora imihango yo gushyingura amagera ngo kuko yari afite abagore benshi ngo ku buryo byasabye ko abikora ku itegeko rya musenyeri ngo ibi bintu rero kuri zigira nyirazo wumvaga ko mu gihugu cyategeko gana muramuwe habyarimana kandi we na mushiki wa gatakanziga bakaba bari bafite imbaraga zirenze undi uwo ari we wese ngo yumvaga nta n'umwe wamwima serivisi rero kwimwima kwa padere kagiye kandi ataramenyereye kwimwa ahubwo icyifuzo kikaba cyari itegeko kuva kuri perezida kugera ku muturage wo hasi ngo ibi byakozwe na padiri kageyo bwana zigira nyirazo biba bigize intambara ye bwite ndetse atekereza igihe cya nyacyo kuzabiryoza padiri kageyo rero ngo habyarimana agipfa zigira nyirazo ahise yihuta atanga amabwiriza yo kwica baba badiri ni uko padiri sipiriti yo kageyo padiri antoine marise akari n'itegeka na padiri antoine habiyambere bishwe babimburira abatutsi muri rambura kwicwa iwabo wa perezida habyarimana hakozwe jenoside mu rwego ruri hejuru cyane abaturage bari batuye rambura ko kuva nta muturage gusubira rero urupfu rw'abo abapadiri rwabaye inkuru muri nyinshi zihari kwazo zaranze jenoside yakorewe abatutsi yihitanye abasaga miliyoni imwe mu minsi ijana gusa natwe tukaba tuyigarutseho uko nguko ndetse n'uko nsoje nshimirawe mwese twabanye hasigaye naho ubutaha mu bindi biganiro byacu kandi nk'ibisanzwe nagira ngo mbibutse ko bategura iki kiganiro ari bizimana kristiya naho ngye wagitunganyije mu majwi nkanakibagezaho imana ibarinde ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi mudakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV isoko y'inkuru zicukunguye zica impuhwa